ngarutse rero makuru yacu agezweho aka kanya na makuru akomeje kugenda agaragara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse kandi no mu duce bigiye bitandukanye turaza kuba tubyibandaho. Muri aya makuru rero ndaza kukubwira ko muri Minembwe ku munsi w'ejo habaye imyigaragambyo idasanzwe, ni imyigaragambyo ikomeye cyane yagaragayemo abanyamurenge, aho rero birukanaga ndetse bavuga bati abarundi cyangwa se abasirikare b'abarundi ntabwo tubashaka, ndetse kandi abakomeje kugenda bagaragaza impungenge z'uko abasirikare b'abarundi baje bagahindura byinshi byerekeranye n'ibikorwa by'ubucuruzi byabo, bikaba byaragiye bikorwa mu nkokora n'aba basirikare b'u Burundi babarizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abaturage rero bakaba bakomeje kugenda basaba abasirikare b'abarundi kuba basubira iwabo mu gihugu cy'u Burundi, dore ko rero kugeza magingo angaya habarurwa abasirikare benshi b'abarundi babarizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse kandi bakaba baraje ku ntego yo kugarura umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ko barwanira ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa muri rusange. Turaza kubabwira ko kandi muri Misiri cyangwa se Misiri ikaba yamaze kuha indege z'intambara Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Izi ndege rero zikaba zifashishwa mu kurwanya umwanzi ari we intare za Sarambwe, nk'uko amakuru akomeje kugenda abigaragaza. Ni amakuru tugiye kuba twibandaho, tugushimira cyane we tugiye tubana amakuru agiye atandukanye tugenda tugutegurira hano by'agaciro gakomeye cyane we tugenda tubana. Reka tugaruke mu kanya tugezeho amakuru arambuye. Amakuru rero ntatinze arambureka tujye tuyahera hariya Minembwe, ho ku munsi w'ejo habereye imyigaragambyo idasanzwe. Imyigaragambyo yatumye rero bamwe baturage bakomeje kugenda bagumagana ingabo z'u Burundi zikomeje kugenda zikora ibikorwa bigiye bitandukanye, aho rero ingabo z'u Burundi zaje ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gufasha leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kurwanya inyeshyamba za M23 ndetse kandi no gucunga umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza amaginganga rero abaturage bakaba bakomeje kugenda basaba ko izi ngabo zasubira iwabo bitewe nuko umutekano ukomeje kugenda uzamba mu bice bya Minembwe, dore ko rero izi ngabo z'u Burundi zikomeje kugenda zishinjwa no kuba zaragize uruhare mu bitero bikomeye cyane byagiye byibasira aba baturage ba Minembwe, dore ko rero abaturage bakomeje kugenda basaba ko izi ngabo zasubira iwabo mu Burundi, dore ko ibintu bikomeje kugenda bizamba, aho rero bakomeje kugenda batangaza ko ibikorwa by'ubucuruzi byagiye bihagarara bitewe nuko mu by'ukuri hari imihanda imwe n'imwe yagiye ifungwa bitewe n'izi ngabo z'u Burundi zikomeje kugenda ziganza mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru rero akaba akomeje kugenda atangaza ko abaturage batishimye ndetse kandi bakomeje kugenda basaba ubufasha uwabatabara, kandi inyeshyamba za M23 zamaje kuba zitangaza ko izi ngabo z'u Burundi zikomeje kugenda zigaragara mu bice bigiye bitandukanye, haba muri Uvira ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Rero bakaba bakomeje kugenda batangaza ko izi ngabo mu gihe zidafashe umwanzuro wo gusubira iwabo mu gihugu cy'u Burundi bazahura n'uruva gusenya, nk'uko rero ukuriye M23 mu bya politike Bwana Lawrence Kanyuka yakomeje kugenda abitangaza mu itangazo yakomeje kugenda ashyira hanze, cyane cyane abakurikirana urubuga rwahoze rwitwa Twitter kuri ubu rwitwa X, aho rero yakomeje kugenda anyuza iri tangazo Bwana Lawrence Kanyuka akomeje kugenda abitangaza. Ni mu gihe kandi amakuru akomeje kugenda atangaza ko izi ngabo z'u Burundi zikomeje kugenda zihabwa imyitozo idasanzwe, imyitozo rero igamije kuba bagomba guhabwa imyitozo kugerekeranye n'umutekano ndetse kandi gutozwa gukoresha intwaro ntoya ndetse n'inini, ndetse kandi amakuru akaba atangaza ko abangaba abasirikare b'u Burundi bakomeje kugenda batorizwa mu kigo gikomeye cyane giherereye Bujumbura, nk'uko rero amakuru akomeje kugenda abigaragaza ko mu by'ukuri bakomeje kugenda bahaga imyitozo ihambaye n'Abarusiya, nk'uko rero amakuru akomeje kugenda abigaragaza. Ni mu gihe kandi amakuru akomeje kugenda agaragaza ko muri Misiri yamajije kuba itangaza ko mu by'ukuri cyangwa se iyohereza zimwe mu ndege z'intambara, ndetse kandi ikaba yohereje Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse kandi ngo gahunda no kugira ngo izi ntwaro zifashishwe ku mirongo y'imbere ku rugamba kugira ngo rero bakomeje kugenda barwanya inyeshyamba za M23. Ni mu gihe kandi ibi ngibi bibaye nyuma y'uko rero Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo amajije gutangaza ko mu by'ukuri
agiye kugirana ibiganiro bikomeye cyane na Colonel Nanga nk'uko rero amakuru yakomeje kugenda abigaragaza, ndetse kandi dukesha ibitangazamakuru byahariye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeje kugenda bibitangaza, ndetse kandi kugeza ubu ngubu ibintu bikaba bikomeje kugenda biba urusobe, ndetse kandi benshi bakomeje kugenda bibaza ko ese iyi nama izaba hari ikintu cy'ingenzi yaba izavamo. Benshi rero bakaba biteze amaso kugeza amagingo angaya. Amakuru rero akomeje kugenda agaragara yandi nuko ibintu bikomeje kugenda bihindura isura mu bice bigiye bitandukanye, aho rero inyeshyamba za M23 zikomeje kugenda zamagana ibitero bikomeje kugenda bikorwa ndetse binabakorerwaho ku ruhande rwa M23, ndetse kandi bakaba bakomeje kugenda bashinja igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda gituma hari ibitero bikomeje kugenda bigabwa ku ntare za Saranga. Ariko kandi ku ruhande rw'iza Saranga rwamaje gutangaza ko hari indege za drone ziri mu bwoko bwa kamikazi. Izi drone rero zikaba zaramaje gufatwa amatekwa ku ruhande rero rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urumva ko kiri mu bihombo bikomeye cyane. Ni mu gihe kandi ibikomeje kugenda bigaragara mu bindi bice bigiye bitandukanye muri Rucuro hakomeje kugenda hagaragara ibikorwa by'ubunyamaswa, aho rero amakuru akomeje kugenda agaragaza ko hari abantu baje bitwaje intwaro ndetse kandi bakaza kurasa abaturage basaga 17 bakahasiga ubuzima. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bitangazwa na societe civile nk'uko rero amakuru akomeje kugenda abigaragaza, mu gihe ikibuga cy'indege cya Goma kikiri mu myiteguro yo kwakira cyo gutangira gukora, ndetse kandi ni nyuma y'uko mu mpera za Mutarama uyu mwaka wa 2025 hari byinshi rero byakomeje kugenda bigaragara mu bice bigiye bitandukanye, ndetse kandi no gusana ikibuga cy'indege hari byinshi byakozwe no ku ruhande rw'inyeshyamba za M23. Rero bwana Emmanuel Macron, perezida w'Ubufaransa, akaba yaramaze kugenda atangaza ko mu by'ukuri ikibuga cy'indege kigomba gutangira gukora mu byumweru 2 biri imbere, ndetse kandi akaba atangaza ko mu by'ukuri ubutabazi bw'ibanze bugomba kugera ku baturage bakomeje kugenda bahura n'ingaruka z'umutekano muke, ndetse kandi n'intambara yakomeje kugenda igaragara Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Naya makuru twe tubafitiye amagingo yanga tugushimira cyane we twagiye tubona muri aya makuru. Ndi butare wakanda subscribe nyamuneka yikande tujye tubasha kubana amakuru n'ibiganiro tugenda tugutegurira ukomeza ugire ibihe byiza ubane n'Imana.